hari mugenzi wanyu mu minsi ishize wasaga nkaho afite igice cy'intara y'amajyepfo witwa Haji. Aka kanya Haji yarahombye ntagakiba mu kazi, nyamara nawe yararimo amera nkagira ikirenge mu cyanyu, amaze kugira abantu bamukunda, bakunda n'ibyo akora. Mwebwe ni hehe technique mukoresha se, ni gute muhora muri hejuru? Navuga ko mbere na mbere no kwihanganisha uwo mugenzi wacu ryago yagize, gusa ngiye by'umwihariko navuga ngo sector yangirimo nge nkera nkorana n'umuntu utazi gusoma no kwandika, nkamuzamura akamenya gusoma no kwandika. Senga kandi ukore, kora usenge kugira ngo nugira kujya kongera wongereho akaguha umutima muntu utekerereze n'uwo uzagurishanye nawe, utazanye kwifuza ngo njya profesiyo ngo numvishe ngo ibintu by'uruyipfe kuriza gusa urashaka amafaranga utabona naho yavanye. Kubera iki ari itegeko ko umushoferi utwaye bisi cyangwa kwa steri ategetswe guhagarara kwa Sina Gerard kabone nubwo abagenzi baba batabimusabye? Nibyo mu gukora business uguteganya ibikurikira. Niba wifite ukabugenda muri sezo y'imvura uhitwaza umutaka, tujye kuvuga umutungo aka kanya uri kuri banki yawe ufiteho nk'amafaranga ngahe ubu ngubu niba atari ba. Yes, masaha ya mu gitondo cyo kuwa gatandatu twibereye kwa Sina Gerard mu masaha ya siporo, nubwo dusanze bayisoje muraza kutubabarira kubera ko twakire dusanga siporo murayirangije. Reka tubanze tubasuhuze kwanza. Mwaramutse neza, murakomeye kandi twishimiye kubakira kuri uyu musozi mutagatifu wa Tare, cyane cyane aho dukorera siporo guhera mu gitondo saa kumi n'imwe n'abaturage, abafatanyabikorwa, abanyeshuri, abantu b'ingeri zose. Ku mwana hano dufite guhera ku mwana w'imyaka itanu kugeza ku mubyeyi ufite urakabakaba kuzuza imyaka 90. Abo bose ni muri bari babona bambaye imyenda ya siporo yagenwe, nanone muri bandi dutera inkunga kugira ngo tubakangure, kuko tuzi neza ko ubukene ni mu mutwe, imyumvire itari myiza ni mutwe, imyumvire myiza ni mutwe, ibintu byose ni mutwe. Iyo rero ugize amahirwe ukabona gukangura, ukabona gusunika ngira ngo byose bigerwaho, ngira ngo ugiye kuryamira ukabona umuntu ugukomangira akagukangura ariko ugakanguka n'ubushake, naho n'urugendo murarufata muri gahunda mwanye zigashoboka. Unahita yibaza uwo mukecuru cyangwa umusaza w'imyaka 90 musanga mu nzu akavuga ati byuka tugende, ari ibyutsa bigende. Aba ari ibyutsa, aba bose barambwiye ngo icya mbere ni amakuru, icya mbere ni uko bazi gahunda, kuko aba ngaba ntabwo ari abo kubyutswa, bafite ubworozi, bafite ubuhinzi. Aba nibo bahinga inkeri kuri uyu musozi wa Tare, baroroye. Iyo woroye kugemura amata nayo barazinduka, kugemura inkeri barazinduka, kugemura imbuto izo ari zo zose barazinduka kugira ngo uruganda na rwo rukorere igihe. Aba ngaba bose nta n'umwe bakangwa. Ni uko nakoresha ikinyarwanda cyo gukangura ukangurira umuntu, nawe nta kujya gukomanga ngo bwakiye tugende. Aba ngaba bose bamaze kujya ku murongo, batinze, batunze telefoni, batunze icyo ari cyo cyose kibaha n'abakozi. Aba bantu bose bari hano ni abakozi banyu n'ubundi mukoresha cyangwa haba harimo n'abaturage basanzwe? Harimo abaturage, harimo abakozi, harimo abanyeshuri, harimo abafatanyabikorwa bose banyuranye, cyane cyane ko njye ntagira uruvivi rwo gukorana n'abaturage. Ni abaturage b'ingeri zose kandi aho baba bakomoka, aho baba bari hose turakorana. Ni naho tunaganira iyo tunanyije gukora siporo, tukareba umuntu ufite nk'ibibazo bijyaniranye n'ubuhinzi. Urugero ati nshaka guhinga ariko simfite imbuto z'inkeri, mpita mpamagara nti harya abahinzi b'inkeri muri hano muri banga bose bakiprezenta, uyu muntu ashaka imbuto ingemwe igihumbi tumuremere gute? Umwe ati njye nabona 200, undi ati 300, ako kanya tukuzuza. Asiga akagenda agashyira mu bikorwa agahinga, kandi n'ubundi akaba afite isoko ku ruganda iwanjye. Inkeri zerera amezi atatu, usurumva mituweli wayirariranya, umwana se bamwirukana mu ishuri, gahunda yose nta, ibintu byose aba ari igisubizo. Ariko inkeri uri kuvuga ni izi twajyaga turya kera mu ishyamba zimeza zigira gutya? Nta kwimeza zirahingwa. So ni inkeri uraza kuzijyamo mu mwanya bazikwereke, nizo zibyaramo ya maji ubona ku masoko, konfitire turazifite ku isoko, yogati ubona ducuruza nazo. Nuko ubwo rero niyo mpamvu kuba tworora tukanahinga, ibi byose ibintu byacu usanga ari natirera, ari ibintu by'umwimerere. Abantu dukunda kuvuga ko hari ibintu bitera mu Rwanda ngo ntago watera pome ngo yere, wowe ntabyo mujya mutera mwebwe ngo byange? Oya, nta mpamvu yo kwanga. Aka gasozi uraza kubona kakao,
mu gihe kiri imbere ni duproze za chocolat tuzaba tugira mu ruhare ko twanabihinze mbuto zavuye Cote d'Ivoire dufite imizabibu yaturutse buraya hirya no hino ngimwe bari ku ngo turahinga turasarura uruganda rurakora mawine ari ku isoko pome nazo ntabwo zoza ntabwo madrice yazarajya ku isoko ziracyari nkeya ntabwo technology yazo ntabwo biratungana neza ariko turaziza ariko ni ibintu bihingwa ubutaka bwacu bukabyemera nicyo kibazo ubutaka bwacu buravyemera cyane cyane ko nkaduhagaze urimo kubona makadami yego urutoki urarubona ubutaka buravyemera cyane cyane ko ubushakashatsi dukora nicyo cyatumye nshinga college fondation Sina Gerard imfasha ikanyemerera kugira aba engineer agronome benshi aba engineer veterinaire benshi abo korana buhanga ba azero muri food processing bose nkabagira nabandi mu maraya ma university yose yo mu Rwanda cyangwa nabize hanze tubafite impanga dufatanye mu bushakashatsi ariko nanjye ntago mba byorohe nanjye ngenda ku isi yose mu bihugu binyuranye nyimba niga iyo tugiye mu ma exhibition anyuranye hirya no hino ku isi tugira n'umwanya wo kujya gusura abahinzi aborozi cyangwa se n'izindi nganda zikora ibindi bintu bindi binyuranye bimwe byo dukoresha byo rero iyo tuvuyeyo nihutira guhura na ba tekinisiye biwanjye tukaganira tukungurana inama aha duhagaze ariko hari ku butumburuke bw'ibihumbi 2200 ariko nahazanye fibre optique ngo kwagisesinga kuri internet ntabwo ari gushakisha amashanyarazi si ugushakisha amazi urayabona arahari ibikorwa remezo byose birahari umuhanda mwiza urahari byose nibyo rero muri college fondation Sina Gerard muri abo baturage bose dukorana bose baba bahari barakurikira bakajyamo mu bushakashatsi bakungurana inama bakareba icyakorwa icyagirwaho nuba wanyuze hariya kuri mukuri ya shuri nyine waribonye harimo kiriziya nibyo nange no kugaruka wenda mbacemeje ijambo munyemereye uyu musozi turiho ni umusozi muremure wenda kameramana aza kudufasha awereka abantu uturutse hepfo kugera ruguru aha ngaha turi bisa nkaho turi ku gasongero kawo hari ibikorwa byanyu byinshi umuntu yakwibaza ngo umusozi ni uwanyu mwara wuguze wose bimeze bite mugurira abaturage bigenda bite kugira ngo kuki se ndagora ngende umunyarwanda navukiye kuri aka gasozi akaturiho byumvikana ko navutse ubyeyi baratunze nange niba ndi umwuzukuru cyangwa umwuzukuruza wabo ngira gisekuru cyangwa gihera hanga icyandanze nk'umuntu amaso ndeba ni ubutaka bunini bw'ababyeyi banjye barabahinze umusozi wose umusozi wose se wabonye hatuye ntango zirimo zirimo ariko ukurikije ahantu hari ibikorwa byanyu ni hanini cyane nyine nibyo uzabona ntabwo ahubwo bivuga hanga gusa cyo mu gihugu cyose ngira y'ibikorwa nkorana n'abaturage ngira yo branch aho tugurira kandi tukanagurisha tuvuga iyo nagiye hirya no hino tugura zambutso na tire premiere ze nk'umuganda iyo uruganda rurangije kubitransforma kubyongerera agaciro ndongera nkabipakira nkongera nkabisubiza hose kuba bimpaye ndongera nkabibasubiza kugira ngo ya mitobi ndashaka kuvuga gashya cyangwa ayo mawine akabanga rwarusinda aka ni mayonezi ikomoka ku borozi b'inkoko dukorana nanjye kandi ndazorora ahubwo ndishimira ko uyu munsi ndaza kukwereka inkoko zambaye ama linette ntabwo ziba izo ngizo naza kuzikwereka nyine ni ikoranabuhanga ndindi ryaje kuya inkoko zimwe aborozi bajya bakunda kugira ibibazo byo kurya kuryana kw'inkoko iyo inkoko ikomeretseho izindi zirayirya zigakomeza ku buryo baba ari igihombo giteye ubwo ayo marinette ari kuzifasha ikirerozo kureba neza ni na marinette yagenewe inkoko na special ku nkoko ntabwo ari marinette y'abantu okay ubwo nibyo biba bidasanzwe biro uko wabonye agasozi rero birumvikana mu harimo ibikorwa byinshi birimo ariko ni ibikorwa duhuriyeho n'abanyarwanda n'abaturage bose kandi ntabwo ari kuri aka gasozi no ku yindi misozi yindi wajya ugasanga hari ibikorwa dufitanye n'abafatanyabikorwa yaba ari amakoperative turakorana yaraba abikorera ubwabo nabo turakorana heshi rero uzabibona uhereye mu mugwa mukuru w'u Rwanda Kigali no mu zindi ntara hose uzajya ugenda ubibonayo ntabwo bivuga rero ko ari njye gusa njye ntago mbaho njyenyine mbana n'abandi tugafatanya muri Made in Rwanda nkagira uruhare mu kuyitunganya nanayiteguye ndi umuhinzi ndakwereka imirima yanjye ariko nyamara ya mirima yanjye kenshi ni imfashanyigisho kuko mfite abana
mfite ishami ry'ubuhinzi ariko mu gihugu cyose ngenda ngiramo abahinzi dukorana ndetse no hanze igihugu mu ngenda ngiramo abafatanyabikorwa mu buhinzi ku buryo tugenda dusangira byose cyane reka tunafatanye nuko n'ubundi nibyo the producer tufate nk'akabanga agashya karusho aka akanuzo akarabo tubyohereza no hanze si ibintu twaweza tukageza no muri Amerika Buraya n'indi migabane tugenda twohereza yuko ubushobozi bungana nako tunakurayo nanone na zambaraje zo kugira ngo tubitunganye byose rero ntabwo waza kugira aho mbaza ngo byose ni ibyanjye byose ni ibyacu icyo kibazo n'ubundi nicyo umuntu yibaza urahaza isoko ryo mu Rwanda ugasagura ukajyana no hanze mu byukuri abantu baraza kubireba imirimo iraha wenda n'ahandi ku yindi misozi tutabonye tuvuge ko kino giti cyerera igihe runaka muri make mu marije mutegereje ko igiti cyera icyo giye mutegereje mu muri gukoresha ibyo mwakuye hehe icyo bita kubyaza umusaruro kubyufite nk'ubutaka dufite gushyiramo macadamia zerera imyaka 5 mu myaka 5 rero ntihagira ubyumva ngo imyaka 5 nyina beshi bafite ikibazo cy'uko batategereza imyaka 5 ariko urabibona macadamia aho zihinze uhingamo n'urutoki uhingamo n'ibigoro uhingamo n'ibishyimbo uhingamo n'ibindi bihingwa bindi urindiriye kukiza umwaka kigenda kiganza cyazamara gukura ubona gifite nk'imyaka 10 nk'ubu ntangiye kugira ibi ndirimo kugera ku myaka 15 aho niho utangira kugenda ugabanyamo ibikorwa ushyiramo nta nubwo byana kubuza na famu kuba rwose wavuga nimo ariko uraza kubona buri giti kiriho agafuka ko n'izindi mbuto zisarura buri gitondo umukozi agomba kunyura amajya gutoragura bakabona uko baziteranya bakajyana ku isoko ariko hano turi kuvuga uruganda reka tuvuge ko mu buri munsi mukora litiro 1000 za ji kuko abantu berekeza mu majyaruguru baraza wenda no kugira icyo babivugaho abantu berekeza mu majyaruguru buri mwanya imodoka ziba ziparika basaba ji basaba urwo rusenda basaba buri nyine bibasaba gukora cyane icyo nabazaga nuko guhorana izo mbuto cyangwa se ibyo musarura kubihorana nimba ari inka wenda ari amata inka zanyu zihora zikamwa ku buryo muhorana amata muri make atajya babana make zirakamwa zigakamwa rwose igateka indi kabyara igateka indi kabyara kandi uko biri iwanjye ni nako biri no kubafatanya bikorwa abandi borozi dufite no ku bandi borozi bose tugahuza hakubuze neza ko tuyafite by'umwihariko uragira amahanga uri mu bworozi dufite turabatunze ubuhinzi bw'ibigori ugeze kuri nyirangarama nk'uko tuvuze kuri nyirangaramahanga mu karere ka Rulindo majyaruguru y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ntushobora kubura ikigori impamvu utakibura nyine uzamubaza uti si ibigori ibyo ntibisaza nk'ibyahane ibyahane Rulindo birasaza tukimukira mu Gakenke bigasaza tukimukira Musanze bigasaza tukajya Huye tukajya Iburasirazuba Iburengerazuba hose abo ngabo dufite contact zuko tugenda dukorana aho tugeze nibo baraduhamagara ati natwe umusaruro uzaboneka nyuma y'ukwezi tukongeye duhamagara abantu bise twese tugasangira isoko twebwe by'umwihariko ndi wa muhinzi udahinga ngo nkire kurotire ku murimo ngo abandi batarebe ibyo nahinze kugira ngo ku isoko ngo ndiharire ngenyine ahubwo ndafungura impamvu nahamagaye n'abana b'abanyarwanda dufite ishuri ririmo abana 2185 abatanu abo bose ni ukugira ngo mbigishe basoke duhinge turi benshi tworore turi benshi umusaruro wacu noneho igihugu cyacu hehe no kugwingira hehe n'ubukene icyo nicyo cyifuzo abagoronomi abaveterineri benshi mu gihugu noneho tube dushobora kugera igihe cyo kugira uburenganzira bwo guhamagaza indege ikaza kudupakirira ibyacu guhamagaza ubwato bukaza kudupakira ibyacu by'abanyarwanda ariyo made in Rwanda ikomoka mu banyarwanda ubukene tubyenda tukomeza kubusunika hehe asike tukajyana na te muri dukora ibintu bifite tekinoloji iriho ku isi kandi n'ubundi niho tugeze ukurikije mu ngana zacu ko zisigaye zikora ibyo zisigaye zikora dukomoze ku ishuri ho gato college fondation Sina Gerard umwihariko uhari uretse wenda kuvuga ngo mwita cyane mu by'ubuhinzi n'ubworozi mu bijyanye wenda n'agafaranga umunyeshuri yishyurirwa mbese itandukaniro hari uwakumva ngo ufite ishuri akagira ngo ni ahantu wenda aho kuza umuntu agahita niba uturuka muri Rulindo ishuri ari rya Sina ukumva ko wenda kuhiga byakorohera mu bijyanye n'amafaranga ubwo bigenda bite
akarusho mu byanye na Fondation Sina Gerard cyatumye nyishinga nayishingiye nshingiye ku miyoborere ya leta y'ubumwe kumanuka kugera mu nzego z'ibanze imiyoborere myiza aho bifuza ko aho igihugu cyacu hereka umukuru w'igihugu yifuza ko buri munyarwanda wese 2050 azaba azi gusoma no kwandika noneho nanjye ngomba gutekereza ngo aho ni nge nkorye nanjye kugira ngo nifatanye n'abanyarwanda nanjye ngire mu ruhare nk'ufite ibikorwa bifite aho bigeze byagezweho kuko ubu ngubu muri materineri na primaire ntabwo twishyuza minerivali kugira ngo duhe amahirwe abana b'imfubyi abana b'ababyeyi batishite cyangwa se abana b'ababyeyi badasobanukiwe iby'uburezi ayo mahirwe abeho yo kumenya gusoma no kwandika wize garidiye no kwigana primaire yose ukayirangiza harahubuze nk'uko mbibona ni kubuntu buri mwaka nk'ubu ngubu uyu mwaka dufite abana 784 buri mwaka tuba dufite abana bari hejuru ya 500 600 700 gutyo ubundi bagakomeza secondaire muri secondaire barishyura minerivali nk'uko bisanzwe baba barangije kuryoherwa no kwiga kandi kubera gukorana nabo muri ubwo buryo hari projet mfitemo yo kurageza abaturage ihereye ku nka ihene inkoko n'ibindi baba bageze mu rwego rwo kudasubira inyuma bamaze kubona amafaranga kandi bamaze kugira n'urukundo rwo kwita ku bana babo nk'uko leta yacu ibidusaba bitwigisha iduhugura wumve neza ku mwana wawe kandi n'umwana w'undi ari nk'uwawe bikaba byiza cyane rero kubera yashatse Saint Gerard irimo gusenga byo nyine biri mu nshingano bihaye Imana baduha hafi twize Gatolika ituri hafi uhereye kuri Cardinal wacu ukahera kuri Paruwasi Rulindo abapadiri bose abadiyosezi Kigali abadiyosezi zinyuranye zose z'igihugu tugenda tugirana ubumwe no kudushyigikira mu iyobokamana kugira ngo natwe turebe ko tugira umunyarwanda w'umukristo ufite indangagaciro za gikristo unajijutse rwose indangagaciro z'umunyarwanda ujijutse atarurangiriza imikorere ye mu gihugu cyacu gusa ahubwo agafata n'indege akagenda no hanze ari umunyarwanda ibyo rero nibyo ndimo kandi nizere neza ko ari ukubihuza n'ibindi bigo binyuranye mu gihugu cyacu bihari ari ibigo by'abikorera cyangwa n'ibigo bya leta harana ko umwana wiga muri College Fondation Sina Gerard yaba ari muri vacances cyangwa yararangije umurebe ukamenya ko yahize koko bitewe n'indangagaciro zimwubatse reka mbaza akabazo k'amatsiko hari mugenzi wanyu mu minsi ishize wasaga nkaho afite igice cy'intara y'amajyepfo witwa Haji aka kanya Haji yarahombye ntagakiba mu kazi nyamara nawe yararimo amera nkagira ikirenge mu cyanyu amaze kugira abantu bamukunda bakunda n'ibyo akora mwebwe ni he technique mukoresha se ni gute muhora muri hejuru cyangwa se we byagenze gute kugira ngo business imunanire kandi byari bimaze kumera neza yinavuga ko mbere na mbere no kwihanganisha uwo mugenzi wacu ryago yagize ni nk'uko wambwira uti ndabona imodoka yawe iri aha ngaha nyamara mugenzi wawe yari afite imodoka ye mu minsi yashize yarahirimye yaraguye ni ukumwihanganisha ubwo agiye hari Imana ishobora kumufasha n'ubundi inzira yanyuzemo cyangwa se n'urubyaro rwe kongera rukazahuka ukabona business ibayo ibyo ngibyo ni ibintu mu mateka y'ubuzima bibaho nta wifuza ko bibaho ariko ashobora kuba hari insanganya yagize ntamenya kuko twese turahuza muri business turi abantu benshi banyuranye ariko ntawamenya ingorane yagize ntabwo nazijya mu detail ubwo wazamusura ariko ni ukumwihanganisha kuko n'ibyago biba byabaye business ni nk'indi mirimo cyangwa ibindi bikorwa bindi nk'uko wajya kumva umuntu yavuye ku kazi kubera ko proje yashaje yarangije contrat ifite yarangiye niba ari abazungu basubiyeyo cyangwa niba ari abo basiziye ubwo umuntu mu gihe atarabona akazi ukabona bifite ukundi ukuntu bimugendekeye cyangwa se isuri imvura izuba rikava ukagira ibindi bibazo gusa ngiye by'umwihariko navuga ngo sector yanjye irimo njye nkera nkorana n'umuntu utazi gusoma no kwandika nkamuzamura akamenya gusoma no kwandika abo nibo abaturage kuko abaturage b'igihugu nibo bukungu bw'igihugu abaturage b'igihugu nibo bukungu bw'ikigo abakozi b'ikigo nibo bene ikigo nk'uko na kiliziya yubakwa n'abakristu bayo nanjye nibanda
ku baturage kugira ngo nigihabaho hari utubazo nk'utwo umuntu ahuye natwo babaturage wubatsemo ubushobozi babe bazamuka nk'uko wajya kunyerera uri kumwe n'abantu bakagufata utaragera hasi nizo strategie dufite bari abaturage mbona nibo bukungu bw'ibyo nkora nibo bukungu bw'igihugu ibyo nkora byose ko nibanze ku buhinzi n'ubworozi nuko kugeza ku wanyu umukiriho uwo ugikeneye kurya no kunywa udashobora guhagarika niyo mpamvu rero nanone mfatikanya nabo no kubafasha mbafasha nifasha mbagira neza nange nyigirira kuko iyo muvanye mu cyiciro cya mbere akazamuka nkabona afashe cya kabiri cya gatatu akajya mu cya kane numva neziriwe ntavuze ngo muri banke niho numva bimeze neza niho mbitse gusa ariho mbitse ariko nzi ngo mbitse umuturage uri muzamuka abana be bariga neza turage runaka ntanazi n'amazina ariko ari umunyarwanda cyangwa se uwo dushoboye kuba nshobora kugeraho cyangwa nanjye ngeraho numva ari wo mnizero mba mfite wo kuzasazira mu gihugu giteye imbere bityo nibyo twagezeho izi nganda ya mamashini ukayasigira abantu nabo bajijutse bibaye amahirwe bashobora kuyakoresha bakavyeza umusaruro nicyo cyerekezo cyanjye ubu tumaze iminsi ari mike tufite ikibazo cy'ubuzima burimo bugenda buhenda essence yarazamutse nyuma y'uko essence zamutse mwafashe nka biscuit mwagurishaga igihumbi mwongeraho 200 mu buryo bwo kugira ngo business ikomeze igende neza mbese ibijyanye n'ibiciro byahindutse iki nyuma y'uko essence zamutse icyo navuga buri kintu cyose kijyana n'igishye oye essence yaruriye ibintu bikurira nahandi naho birajyana kugira ngo nubundi ukomeze guharanira za nyungu ziboneka kandi n'umusoro wa leta uboneke umukozi ahembwe iki ni made in Rwanda ntago mu bikuri burayi ni ibintu bikorerwa hano mu gihugu ntekereza ko mwakabaye muvuga muti kwa kari byina ha tukura no murima wacu noneho ntago twe turinda kuzamura umukozi ukoresha ugomba kumuzamura kamwongerera umushahara kugira ngo najya ku isoko abone uko ahaha najya kuri deplace ya taxi yijemo made in Rwanda ntabwo ari yo sanza nitare gusa kandi nuri itare nawe azakenera kurya ashobora kunywa ashobora gukenera umwenda zakenera inkweta zakenera ibindi biva hirya no hino agomba kujyana nuko isi nuko igihugu gifite ibyo biciro biriho ariko byonyine biratworoheye urugero dufite nkaji dukorera mu bisheke iri ku giciro gitoya kitigize kigira icyo gihinduka kuko nta n'isukari ijyamo dufite n'indi jida nana nayo dukora itajya mu isukari iyo ngiyo ibiciro ntibyigeze bihinduka ibyo mvuze n'ibyahandi uhandi washimangira iyo niyo made in Rwanda koko kuko nta bindi bintu bihinduka ariko zambaraje ufungamo hari akantu kaba kariyongeyemo ku buryo nawe wareka kwifuza ahubwo byo nyine nkunda ngo senga kandi ukore kora usenge kugira ngo nugira kujya kongera wongereho akaguha umutima muntu utekerereze n'uwo uzagurishanye nawe utazanye kwifuza ngo njya profesiyo ngo numvishe ngo ibintu by'uruyipfe kuriza gusa urashaka amafaranga utabona naho yavanye umuntu aramutse ashabye uburenganzira bwo kwinjira nko mu ruganda nyirizina aho produce ikorerwa mwabutanga nemeye gushinga ishuri ngo baze kwigiramo ni nako karusho college fondation Sina Gerard kwigiramo ishitemo akarusho mu myigire kuko hano uriga warangiza kuhabwa amasomo yo ni theory ukajya muri pratique izo nganda ni izabo ko nifuza ko abazasohokamo bakoramo bakora no mu nganda z'ahandi ako bazaba baza akazi bazi icyo bize wa murira ngo n'umugoro no mukavuzi kwazi guhinganyira ngo inzira wanyuzemo wabonye ubuhinzi bwo mu mifuka bura ibindi uraza gukomeza kubibona izo technologies zawo abo muri food processing bagomba inganda ni izabo nibo bazikoresha hano harimo na service yakira abatugana abaje gusura ntabwo bavuga ngo urasura hano ngo hano ntuhasura dukeneye dushyigikiye ku isoko ryaguka kandi ntabwo rigira urubibi ngo ni muri rurindo ni kuri nyiranga oya ni ukwaguka ku isi yose ntabwo rero nanjye nakwifungirana ngo ntegereje ko nzasaziraho kandi ari no mpamvu no muri vizio dufite buri mwaka hari ikintu gishya tuba twagezeho tugenda twaguka twagura twatanze akazi hari tekinoloji indi twahinduye hari seritifika twabonye hari ikintu kigomba kuboneka hari product nshya yaje kandi yageze ku isoko ibyo bintu byose ni ibintu biba birimo bikora kandi reka mbishyireho njye narabyaye ubu ndi umupapa ufite abuzukuru
n'abuzukuruza bazaza n'abandi nabo ntazabona ko bazakomeza bavuke ngomba kubakorera rero hazagira uruhare kuzagira icyo nsika mpinduye ku isi kandi cyiza niyo mpamvu aka gasozi ukazamukaho kabyibwira kana hari impinduka zirimo umukozi uje kubasaba akazi kavuze ati mubyeyi impa akazi ndashonje umutanga akazi mugendeye kuki hari amatangazo ashobora kunyura kuri radio internet zarateye ubonone hurandika hari amanama barimo ukavuga biterwa n'akazi icyo gihe twatangiye nko kwangaja bakaza bagakora ibizamini bagakora akazi abandi bajya guhinga haraza agahinga iwanjye ntawuza ngo nanirwa akazi kubera ko ushobora kuza ukitabira guhinga ushobora kuza udafite imbaraga ukajya gusasira imbuto abo ni b'abakecuru n'abasaza ushobora kugenda bakaguha ahantu bo kujya urinda inyoni ibyo ntabwo bigusaba no kwirirwa uhagaze rwose ukicara hirengeye ukarinda wa murima w'izo mbuto hanyuma none uko bazamuka mu mashuri abayimaniste abalisansi bafite za maitrise doctora bakagenda nabo bajya mu bwenge bwabo ko nk'ibyo twohereza dukorana n'abari Burayi cyangwa muri iyo migabane yindi nanone bagomba kuba bajijutse mu rwego rujyaniranye n'igihe Expo y'uyu mwaka yagenze ite kuri mwe Expo yari yitabiriwe yagenze neza by'umwihariko kuri twe ariko n'abandi muri rusange yagenze neza abantu bariyongereye cyane cyane ko byagaragara ko tuva muri COVID igihe twari tumaze twifumbase abantu bashaka guhaha bashaka kugira amatsiko yo kongera kureba uburyo Expo basura ibikorwa binyuranye turashima akabazo k'amatsiko mbizi ko buri wese akwibazaho nkabariza abantu bose turetse umutungo uyu tureba hano cyangwa se ibyo tubona cyangwa se mbese tugiye kuvuga umutungo akakanye uri kuri banki yawe ufite nk'amafaranga ngahe ubu ngubu niba atariba amafaranga se kuvuga ngo amafaranga ngahe ayo mafaranga uzabaze ninde wabona subitse amafaranga keretse yaravuze ibikorwa genda kuvugira gutanga akazi nkago ka ruga inganda nkago njyana na technology zigezo ayo niyo mafaranga ugashaka imodoka igomba kubijyana ibyo bintu ayo niyo mafaranga ukagura ubutaka ayo niyo mafaranga nawe kujya guhunika muri banki genda ntago ndi umuvunjayi ngo ngire amafaranga kugira ngo njye nkirane njye kuvunja oya amafaranga yanjye aba mu bintu ni nkuko kugenda twongera ubwenge aho ngeze yaba gushinga amashuri cyangwa izo nganda n'ibikorwa tugenda dukora no mu ma expo n'ukuntu tujya ku expoza hanze ibintu byose biri mu bitumye hari imyaka myinshi ishize nanjye nongera ubumenyi kugeza uko uyu mwaka washize wa 2021 mu kwa 12 aribwo nabonye impamyabushobozi ya doktora ivuye mu Mexique muri Amerika y'Epfo ibyo rero nabyo ni ubundi bukungu ubundi kuko n'ubwenge bumfasha gukomeza kujera no kureba ibyo mfitiye ngezeho kandi nanjye byampaye icyizere cyo kwiyumvamo nanjye kuko ku ibyo bikorwa ubwenge ntanga ibyo ngenda ngeraho nabyo bifite icyo bifitiye abanyarwanda muri rusange n'abatuye isi muri rusange kuko ndavuga muri Amerika nuko mfite igikombe cyabo ndacyakire ko bashimye product dukora nk'uko namwe muzishima kalite yazo ngibura ya mu Fransa mfite igikombe cyabo mu Budage mfite ibikombe bibiri byabo mu Swisi mfite igikombe cyabo mu Bwongereza mfite igikombe cyabo byose ni ibintu bya innovation mba nakoze nagezeho bagashima bakandika bakanota bagasunika bigatuma nkomeza nanjye kugenda njya mbere kandi nkaba nzi ko kujya mbere kwanjye atari njye uhagaze nuko tuvugana nibyo ndeberera abo ndera abo nkuriye bo mfite uyu mwaka noneho niwo noneho nasohoye igitabo cyo kugira ngo igihe nzaba zabukuru zigenda zizidagijora kubona kuvuga bihagije cyangwa utakinariho ariko ibitabo ntabwo bisaza niyo mpamvu rero nkubwira ngo igihe cyose aba ari agashya ariko amatsiko yawe yose yashire wambonye kandi nakwakiriye ikijyanye n'amafaranga ariko cyo ntikirarangira reka tuvuge ejo nimba kuri konti warakuyeho ibihumbi icumi hasigaye hwangahe ejo uyabare niba ugifite inyota y'amafaranga none se ayasigayeho kukubwira ngo ayasigayeho biraba biguhaye isura n'ishusho y'umutungo ni amatsiko nifitiye gusa nyibwire reka mbikubwire aho ndi hose ubayo washaka yose ari mu kigero cyanjye ndi hano wayabona akemura ibibazo by'ibyogemuye cyangwa se wifuza ko twagira icyo gikorwa dukorana
Icyo nicyo kizere nongere nsubiremo umuvandimwe wanjye igikorwa afite kumutera inkunga birashoboka ntiganyiriye uyu muhanda wa uzamutsemo birometro 5 ni byo waharuye aho ni umutungo w'ikigo nawe umunyabwenge wagombye guhita wihe igisubizo ukagena n'agaciro kandi ugahita uvuga ngo ibi bintu ntabwo biri mu busa ntabwo hari urugo wageramo yubonye umwotsi uhita uvuga ngo ntabwo ndi buburare ariko wenda tunakomeza ikiganiro tujye kuri hahandi uvuga uti umuntu arimo arishakisha nibwo agiye gutangira yaba agiye gutangira business bwaba ari ubuhinzi nk'utuntu tw'utubanga wagenda umwibira umubwira uti bigenda gutya ibanga rya mbere ndakwibwira hano ubwo ari ugukwibira ngenda kuvuga kuko ari ibyanjye nta wundi mikuraho ni uguca bugufu ukemera ko akazi ako ariko kose kakugeza ku byo uriba ku byo ubona biri imbere wifuza ariko ugakoze neza ushyiramo ubunyangamugayo wicishe bugufu urakemeye warangiza ukagera aho ugera ndaguha urugero tsinda uko nawe wabyirutse cyangwa uko nabyirutse wumvaga ko ari akantu bafata bagashyira mu biryo sizeni yarangira urusenda rwarangiye mukamura arangizanyije abantu bagahangayika bakazategereza igihe undi mwaka ruzabonekera ariko narushyizeho imbaraga kuko ibintu abantu badakunda guha agaciro nibyo nibandaho kugira ngo ndebe uburyo mbinyongerera agaciro ariko uyu munsi turarukora ni made in Rwanda ruragenda ibihugu ku isi rutarageramo akabanga kataragera nibyo bikeye urusenda narwo ruri mu byo muhinga nabyo turaza kurubona aho ruhinze reka ngira ngo dushatse twafata wa mwanya wo kugira ngo dutangire turebe ibyo twavugiye ahangaha tubyereka abantu babibone keretse nimba hari message musigaje yindi mwabwira abantu message duha abantu bose kwa duteza amatwi ibintu byose birashoboka ikingenzi nuko icyo ushaka kuba cyo uhora ukitoza ushaka kuba umuhinzi ugomba kubyitoza kuba umwarimu ni ukubyigukana byitoza ugomba gushakisha uko warwanya ubukene ugomba guharanira guhora ukora ibikorwa byo kurwanya ubukene ibyo rero n'ibikorwa bibi ubona bitoza bibi ntashaka ntanifuza ko hari ujya kubyitoza ariko uburyo aba yabigiyemo akabihanirwa akajya gute ukabona ntiyumva nyine ubwo nawe ni ukumusengera niyo mpamvu basabira abantu ngo barebe ko bahinduka bazima ariko icyo nashishikaze kandi menyesha abanyarwanda ni uko kuri Nyirangarama kwa Sina Gerard entreprise urwibutso harasurwa aho wumva kuvuga nta ntaho w'umuryango ukinze hose haba guha karibu kandi ukavuze ko amasaha 24 ntaho wagira ngo harakinze ku byo wifuza kugana muri serivisi wifuza wahabwa muri entreprise yacu ngo ukibure akabazo ka nyuma kubera iki ari itegeko k'umushoferi utwaye bisi cyangwa kwasiteri ategetswe guhagarara kwa Sina Gerard kabone nubwo abagenzi baba batabimusabye njye sinabigira itegeko nta nubwo mvuga ngo ni itegeko ni ubushake nibyo mu gukora bizinesi ubuteganya ibikurikira niba wifite ukaba ugenda muri sezo y'imvura witwaza umutaka imvura iguye bose bafungura imitaka none natwe ndi hagati ya Kigali na Musanze Rubavu ugenda umubiri ukenera amazi ayako nta kandi ugenda akenera agashya uyu ni umutobe ugenda akenera akagufu iyo ni ikawa ugenda akenera kuri bya bindi imboga nubwo ubworozi tuvuga nyine ngo amazi ashyushye ubwo ni mama shenge ni ibikomoka ku ihene no ku nka kugira ngo urebe ko urugendo rugenda neza urwibutso ni umugati nubyo ni umugati mu buzima wumva ko nawe ari ingirakamaro take away izo ni zambaraje zigendanwa aho uvuga ngo nubwo ndahagarara gakeya simfite umwanya ndihuta ngiye mu nama ngiye guhaha ngomba kugira akantu mfata nkagenda nitwaje ntabwo rero ari itegeko ahubwo ubuzima burabigusaba ngo ibirometero umajije gukora kandi hari ahandi hantu hagenewe kugira icyo hongera ku buzima n'imbaraga kongera usubirana ugenda umeze neza aho ni kuri Nyirangarama niyo mpamvu byose ari kuri Nyirangarama kandi hano nk'iriya CGP ni station yacu iyo unywesha esansi wowe wicaye kuri vora kugira ngo tukwifurize urugendo rwiza batavuze ngo wazanye za bo izo ni impapuro ariko niyobora tuguha amazi cyangwa se ji
kugira ngo wowe nibura ugira akantu ushyira mu nda uze kongera kugira ahandi cyo muri iyo miji irimo hagati ufite ubuzima bwiza nta mpanuka wumva wuzuye neza yagumize neza kandi uri kuri nyirangarama hari ivuriro lifeline iryo ni ivuriro ryacu twahagize aho uri mu nzira wari usanzwe wenda ufite ibinini cyangwa se uyu ugura na farumasi irahari uhagaze kuri nyirangarama arahari na saro ugiye gutaha ubukwe wizinduye cyane ntiwasokoje neza ntiwambaye neza urahagarara kuri nyirangarama n'ubundi bakagutunganya cyane cyane ko no muri koreje n'iryo shami rirahari niyo mpamvu nkubwira ngo kwiga kuri nyirangarama ni ibisubizo by'ubuzima no kuzihangira akazi kuko harimo ishami nyine ritunganya nawe ubwawe nyine uko n'ubutunganya insokozo yawe iyo ni salo de coiffure ukagira salo de couture kudoda kandi umwana akajya no kwigira muri salo idoda akabimenya atari ukujya kudoda impapuro ngo bakate ipantaro ikote gutya akabidoda tukagiramo ubwubatsi mfite ishami ryubaka mfitemo ishami ribaza zatoriye zirahari nkagiramo ishami risudira iyo wubakura na sudira nkagiramo n'ishami rikanika wateye imbere no gukanika abafite ibikaniko byose rero urumva iyo ugeze nyirangamo ushobora no kumva n'imodoka ijegera cyangwa wirinda ko yajegera utereka amagare gatoya uyu mumekanisiye andebere neza ko byose bihagaze neza iyo ufite kurijya muri amerika ijyibura DHL irahari urayihatangira ikagenda prosesi zo kugira ngo zigende hanze ukagenda ugakomeza wakumva ku mufuka hari ukuntu bitameze neza ishami rya beka rirahari hari pupireri ekwiti byose aho ngaho bya byuma ukajyamo ugashakamo amafaranga cyangwa ukarutira ukora operasiyo kubyumva byose ni ibiguhagarika kuri nyirangarama ntabwo ari uguhagarara umuntu kurya gusa ahubwo n'izindi serivisi zindi ugomba guhabwa zose zirunganira kandi izo nizo mvuze z'ibanze hari n'izindi kuko ushobora no kuhagarara uvuga ngo reka ndebe ko naruhukira kuri kino kibuga cy'umupira gihari kubera ko hari ama ekipe ubonye arimo gukina dufite ikipe y'umupira ikomeye cyangwa kuvuga ngo bavuze abatirete bamwe aherutse kuva mu Bwongereza bo kuri nyirangarama nganire nabo mbona uko ntanga inama iwacu nanjye mfite ikipe ya atletisme yayitangiye ate nanjye mbona uko ngira iyanjye cyangwa se abakorobati noneho riya torero ribyina reka mpagarare ntange komande wikendi itaha bazaze iwanjye baze kwizihiza ibirori by'iwanjye byose ni imwe mu mpamvu iguhagarika kuri nyirangarama kugira ngo byose bishoboke ubundi tukanaganira niyo tunaganiriye kansuza niko bigenda ngo inshuti yikura ku nzira ntibahagaze uhita wunguka inshuti ndayunguka nawe ukanyunguka twese tuba ubuzima bugakomeza amafaranga ndi kureba hano ntabwo nayavuga keretse mpaye uburenganzira amafaranga n'uburenganzira avuga bisi kumva ari byo ugenda ukura mu ikoranabuhanga abahanga mu kubara mu kugenza uko babigenza kandi nawe urimo kubikura muri iryo koranabuhanga byo ni ibisanzwe biriho urabyivugira nanjye nda mbimenyereho cyangwa mbimenye nk'uko nawe wabimenye ariko mbivuge nyine ibyo ndi kureba hano kuri interineti iwanjye ntacyo batavuga kandi ari ibintu bikorwa ku mugaragaro ibikorwa ni ibyiranga ni ibyigaragaza hano haragaragara mw'abantu umwe miliyoni 30 z'idolari ngo niyo Sina Gerard afite sinzi ahantu babikuye ndi kubireba hano ndimo gushaka kuri banki dusoza reka tugende badufashe abavandimwe bajye kutwereka izo nkoko zifite amarineti tugende nazo tuzibone yego tukiri kuri nyangara mukibuka neza ko uwabishaka utabishaka wavuye iwawe unyoye icyayi unyoye amazi wabinyoye iwawe mbese ntukenera na tuwarete mu gihe ari tuwarete ujyamo ku buntu nta kindi bakwaka kandi ziteguye uko zikwiye ziteguye uko zikwiye kuko tugira ibiribwa n'ibinyobwa tukaba tuzi neza ko tumara kwakira ndetse n'ugenda iyo serivisi ajyamo akanezere kandi iyo ugiye muri tuwarete itunganyije neza bituma wongera gutekereza neza kandi ni ku buntu nta giceri mwashyize ni ku buntu nta giceri ni uko muri serivisi gutanga serivisi neza rega ntabwo birangiza ngo karibu karibu niba warangiza wayakwakira muhindure isura mutongana ngo abaye make ngo ndayabuze oya ni ku buntu natwe tukagira icyo tuvuga ngo ndi umunyarwanda nanjye reka ngire icyo marira abanyarwanda ngire icyo marira abatugana abantu bose batugana baze buri kantu kose ngo ni ifaranga ni ifaranga uburemo nawe n'akerekano ubunyamuntu kuko wageze ahantu ushobora kwakirwa
kandi n'amacumba arahari nta kintu mfa dukomeza dushyigikirane ngo byose ni kuri nyirangarama ko byagenda kose ugomba guhagara ndabizi ntabwo ikinyabiziga cyane cyane ibi bitwara abantu benshi ntikiyarenga ahubwo baravuganye na company ariko rero buriye reka nkubwiye uko shofera hagarara nta numubwiye biriye nibyo umukuru w'igihugu avuga mu rwego rwo kwigira buriye umunyarwanda mu rwego rwo kwigira ihagaze kuri nyirangarama niwe namfasha kubona uko babana nishyurira ishuri mbishyurira kuko iyo ihagaze nyirangarama agira icyo asiga buriya iyo hari icyo ubura kuri project zo kuri nyirangarama mu nyungu irimo harimo iyagenewe kugira ngo nababana igende ibafashe ni rwagwego rwo kwigira nawe rero aho hantu urahumva nawe ukomeza uharanire kandi utsindagire mu rwego rwo kwigira ko munyarwanda kwigira kwihesha agaciro kongera agaciro ku byagezweho ngira ngo ibyo urabyumva urabikurikira cyane kunoza umurimo n'uburyo rero no guhagarara nabyo birimo byaho wubaka icyizero kuko ngo mfite icyizere ko nimpagarara ntagira icyo mpabura mfite icyizere ku cyo mpagura ari kizima nyisanga uko kiri kandi nibyo mparanira kandi wumva ko mu rwego rwo kongera gutanga akazi kuri benshi ariyo mpamvu ayo masaha 24 abaragenda bakaruhuka ariko bagasimburana bakaruhuka bagasimbura kubera ko bya binyabiziga n'abandi bidushingiye ku mutekano dufite mu gihugu cyacu tugomba kubyaza umusaruro umurugo ruhinda uko bahinduranya ni nako n'abagenzi nabo bagenda bahinduranya bitewe na gahunda bafite kandi nanjye mba nohereza ibintu mu ntara ibiribwa ntibigira stock ibiribwa dukora ingana ziproduisa bigenda natwe amasaha yose n'uruganda ntiruhagarara inganda zibiriho gukora igihe cyose aho bishoboka kandi birashoboka amafaranga turayabonye reka twihere n'ijisho umutungo ugaragara hano atarayo kuri konti mwakoze cyane ku mwanya mwari muduhaye mwakoze turabashimiye turaganiye kandi twasuwe kandi mu rugo n'urugendo kandi nkongera nkashimira itangazamakuru ryiza n'amatangazamakuru menshi yaba televiziyo cyangwa se abandika uburyo ubwo ari bwose amaradiyo mu rwego rw'isi turakorana kandi ikinshimisha ni uko bavuga ngo ucanye urumuri ugashyiraho umutemeri nta kigaragara nanjye nishimira ko mubimfasha kugira iyo innovation ya buri gihe guhora mpanga udushya nuko njyanirana n'itangazamakuru ryiza rimfasha kugenda ribigeza kuva bikwiye namwe ndabashimiye by'umwihariko kandi turuzuzanya tukanakundana tukanashyigikirana ngo ubwo ubuzima bw'umunyarwanda mwiza w'ejo heza hazaza
Yara. Bango, y la boca, y la boca, y la boca, y la boca.